Mukanamba, reka nkubwire. Nakoze ngo ngwino. Basi reka nkubwire. Urambwira iki? Mbabarira, Urambwira iki? mbabarira, Mukanamba, sinagufashije ibintu byinshi. Ngwino. Wababare. Ngwino musuke muri musa muri aya mazi hano, nyagutemo hano, ariko mukanda. Mukanamba, muri dushe koko. Mukanamba, muri dushe. Mukanamba, umwana wanjye. Mukanamba, umwana wanjye. Uraguma aho ngaho, uraguma aho ngaho, ntabwo uri busohoke. Mukanamba, wambabarira. Uzabyariramo aho ngaho, nzajya nkuzanira ibyo kurya, nkuzanira ibyo kunywa, uraguma aho. Oya Mukanamba. Kuki waciye inyuma? Umwana wanjye arapfa. Ubu nibwo byibutse? Ngaho mbabarira, ntabwo nzongera basi. Ntabwo biri bushoboke. Ndakubwira. Uragumamo aho ngaho, niko mvuze. Wambabariye koko. Ngo iki? Wambabariye koko. Ubu se nzajya ndyama muri dushe? Ibyo ngibyo wajyaga ubitekereza? Naraguhemukiye, sibyo? Ehe. Mbabarira, naraguhemukiye, ariko ntabwo nzongera. Ehe, umva rero, uzajya ugira inzara nzajya nkuzanira ibyo kurya rimwe ku munsi. Ikindi, nushaka kwituma, toilette ngiyo. Nushaka kuryama, uzajya ujya aho ngaho muri ako kazu karimo iki, karimo dushe. Mukanamba. Dore nguru urufunguzo, ngiye guhita ndarujugunya he mu yindi toilette. Siniheba, siniheba, oya, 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 winsiga, winsigira. Ubu rero bana banjye, mwarakoze rwose iyi nzira mwanyuzemo. Ariko urabona ko papa atakirembye nk'uko twamuzanye. N'iriya mbeho na ririya shyamba n'inzara. N'inzara. Kuko biri bigarutse ejo. Nyuma rero uyu muti ni agafu. Ya mot de passe nababwiraga ni amazi yawo, nzayabandikira izina ryayo, njye kuyagura muri farumasi. Yego, nimurangiza kuwufungura, muzagende muwumuhe, ni utuyiko duto duto, ikakandi k'icyayi. Muzajya mumuha mu gitondo, saa sita na nimugoroba, inshuro imwe mu cyumweru, turubafu mubikora inshuro eshatu. Ibyo ubwo ni ibyumweru 3. Nyuma azaba atangiye kugarura ubwenge, mubona atangiye kwibuka ibyo mwavuganye ejo, babwira ibyabaye ejo bundi. Mbese Muzabwira atangiye kugaragaza ibimenyetso. Ibimenyetso ko Ubwo azaba atangiye kugaragaza ibimenyetso ko arimo kwibuka. Noneho hari akantu kamara gutya, noneho Ihangane papa. Ubwo amaze kugaragaza ibimenyetso muzambwire, nanjye sinkipfuye ibyo ari byo byose. Oya, Ariko ntabwo ni ukwitonda, Urakira, arakira. ni ukwicunga, umwe akajya agenda inyuma y'undi mu ntera nk'eshatu amurebera. Ubwo rero namara kubona, mumaze kubona ko atangiye kwibuka, hari ikindi gisanduku natabye ahantu, ikibogisi giteye ukuntu, ndizera ko ntacyo cyabaye. Nzabarangira aho kiri cyangwa nzaba umaze gutora agatege tugifungure. Harimo undi muti. Undi muti kandi? Yego, undi muti noneho tuzamuha, ubwonko bugakora neza. Ntabwo wamuha uwo ataranywa uyu nguyu, yasara. Ubwo niwe azanywa nyuma y'uyu nguyu? Nyuma y'uyu nguyu, nyuma ya trois semaines, nyuma namwo harimo impapuro. Uriya mwana iwabo bari bafite imitungo myinshi, ni nacyo azira, haguye imbaga nyinshi y'abantu. Reba nanjye kuba naremeye nkafite akazi, nkareka akazi nkagenda muzaba murengeye imbaga, nimubigeraho umunsi nugera. Cyakora turagushimira. Papa, Njyewe ndagushimira uri intwari, by'umwihariko. ni ukuri. Ndagushimira by'umwihariko ko wazirikanye ukita kuri uriya mwana nubwo ababyeyi be batakiriho. Ariko waramuzirikanye. Tekereza kino kintu kinkoze ku mutima. Tekereza kubona ufata umuti ukagenda ukabana nawo, ntute ntugire gute, ukarwara ukawurwarana. Uyu munsi tukaba tugize umugisha wo kuwubona. Yego papa. Ni ukuri ndagushimira cyane muzehe, Nanjye ndagushimira rwose. ndabashimira. Iyaba abaganga bose bameraga nkawe, Nkawe. ni ukuri. Nanjye ndabashimira Ntabwo ubwitange mwakoze mukarinda mugeraho. Buriya n'Imana yabikoze. Kandi ntabwo wabyaye ikigwari. Ni ukuri rimwe. Nzagera ikirenge mu cyawe pe. Oya. Ni ukuri Imana iguha umugisha, natwe tugiye kubyitaho, ntabwo birarangira, urabizi. Ntabwo birarangira. Uzi ukuntu bimeze. Mwicunge nanjye muncunga. Iyo mubona hano bahamenye munyemure. None se ko nshaka ko ejo mu gitondo tuzinduka tujya kwa muganga? Ingendo rero zo kugenda hanze nabyo ni ikibazo. Tuzazinduka mu gitondo kare kare cyane, kuko urabona. Ese muze mu baganga mwakoranye, wenda ntawe waba wibuka Wibuka. nimero ze, ku buryo wenda twashaka ukuntu twamuhamagara Akajya akaza anamuvurira. akakwitaho hano? Ndaza kureba hari agakarine. Agakarine kacyanditsemo. Nanditsemo nomero z'abantu, ntabwo naba nkibyibuka. Gusa Rukamata we yarapfuye, twarabikubwiye, yishwe nabi, yishwe bamuciye umutwe. Ndabizi, nanjye iyo ntagenda mba narapfuye, izina ryanjye riba ritangirwa na nyakwigendera. Ubona rero. Turashima Imana ko yakurinze, hanyuma reka twizere ibi nabyo tugiye kubikurikirana neza kandi bizagenda neza. Ati ni ukuri neza neza. Oya, mubyara wanjye nawe ari kumfata neza kandi turandamukunda. Kandi ni ukuri bira ibi mbabwiye ni ukubitaba. Yego. Bitaba akabona rwagukuraho umutwe. Ubu nibwo buzima, ni ubuzima bwacu, bwawe n'ubwa kamarade bushimye. Tumaze kubitakazaho imbaraga nyinshi ntabwo twakwemera yuko byenda gutya, fazari ntabwo umuntu. Noneho reka mujyane ajye kurya, aryame mu buriri. Yego. Karame. Hagarara ububaze. Fabiola ko yagiye? Fabiola? Nanjye ntabwo mbizi, ntabwo nkimubona hano. Ahubwo nanjye nibaza ahantu yagiye, byaranyobeye. Hashize igihe kingana iki avuye hano? Nta gihe kinini gishize. Ko nanjye nagiye kubona mu minsi yashize, ndibaza se Fabiola ko ntakimubona yagiye, bikanyobera. Ahubwo nanjye nari nzi ko byibura hari ikintu waba ubiziho. None se nta nubwo urumva mukuru we avuga aho yaba yaramutumye cyangwa yaba yaramwoherereje? Ntabwo njya numva bivuga, kuko uriya mugore abizi no kugira ngo uzamenye ibyo yabigoye, ariko ntabwo ndumva ahantu abivugira, ko nanjye ngewe bwa mbere nkimubura twese kujya nibaza se Fabiola yagiye hehe, nkatekereza ko nyine nzashakisha ukuntu nawe nyine numviriza mama Isimbi ko nta kintu aba abivugaho, nta kugeza isaha ko nta kintu ndumva nyine abivugaho ko ahantu yaba yaragiye, ko nahise nanjye ndakibaza ahantu yagiye aho ariho. Ok, ntacyo, genda unkurikiranire amakuru yose ashoboka, sibyo? Umenyere ahantu Fabiola yaba ageze gute, yaba aherereye, wakinje nyokobuja ukamubaza, urumva? N'ahandi hose ushobora kuvana amakuru ashoboka kugira ngo umenye ahantu yaba yaragiye, ubishyiremo imbaraga, uranyumva neza? Nicyo gitumye nguhamagara aha ngaha. Kandi ubohoke, ntumpishe, ntugire ikintu umpisha na kimwe, sibyo? Nta kintu nagwisha, ko nanjye urabizi ko Fabiola ari umuntu wanjye. Nimbimenye nzahita nza nkubwire mu ibanga ariko. Shyiramo akabaraga mu ibanga rikomeye. Nimbimenye ntuzamvemo batazanyicira, mugore uramuzi. Oya, humura, wagenda ubikore, ubishyire umutima vuba cyane nk'amakuru, kubera yuko ndabikeneye ku buryo bukomeye. Sinzi ahantu aherereye, nabuze ikintu nakora, nta kumushakira mukuru we, sinshobora kumubaza ngo ari hehe. Wowe rero nk'umuntu mubana aha ngaha umunsi ku wundi, njye kenshi urabizi ko mba ntahari, shakisha ayo makuru uyame kandi ku gihe. Nzabita mbikubwira, nta kibazo. Sawa, ngagenda. Sawa. Umukobwa yagiye kweri, ndamenya mushakira he, ndabigenzane kweri. Alo Frank. Meze mute se? Sha wapi, igihe byankomeranye kabisa, noneho ikibazo cyabaye ikindi. Siko kugeza n'ubu ngubu noneho wa murumuna wa madamu twamubuze, twabuze ahantu ari. Uzi n'ikibazo afite. Nashakisha ahantu hose na mukuru we sinshobora kumubaza ngo ari hehe. Uzi ukuntu arimo kunyiheka muri ino minsi ko ari igihe ushobora kuba waramuteye inda, byanshanze pe. Twamubuze mu rugo ntaho hari, kandi amaze iminsi igera kuri 3 atari mu rugo. Icyo gukora cyanshanze kabisa, cyane ni birebire. Tubonane nimugoroba nta kibazo, mfasha kuri iyo gahunda turebe. Urasa neza. Shabo ngubu nifite ikibazo cy'ukuntu Cyusa agiye kuza guhitamo umukobwa. Hegere nyine ntekereza aho ibaza atamisemo. He, azaza ryari? Umva arenda kuza, imiryango yose ngo yateranye akavuga umukobwa yakunze, ariko nyine ko bakaraza ubundi, ariko nyine ndabizi ko ari njye azahitamo. Ahubwo nyine sinzi impamvu no kubwo bakazamo nkumva ndapfuye. Umva ikibazo atamisemo. Umva ikibazo mfite, njya mbona ahindagurika, nicyo kibazo cye. Ntabwo nabyizera 100%. Ibaza gutunguye ukabona so wahisemo. Mwana we nahita mpfa narira, ariko ntabwo bishoboka. Ega arankunda, aragukunda. N'ibimenyetso byose twagiye tubona rimwe na rimwe ukabona ari kumwe na Iribagiza, ubu mbese ngiye mbona ari gutya, ntabwo namenya ngo azaba ari kumwe. Arankunda nyine, uretse ko bashobora kuba bamuroga rimwe na rimwe, kuko nawe ubundi uriya muhungu yari uwanjye, turaberanye, turasa ibintu byose. Kubera nabyo muraberanye, ariko umutima uba ufite uwo yahisemo. Rero mbona asa nkaho ari gukunda uriya mukobwa. Nawe ntukagende uca intege. Nibyo ngenda mbona reka. Ntabwo nguca intege. Ariko basi Imana imfashije akampitamo kuri iyi nshuro, ndakubwiza ukuri ko Iribagiza kuzongera no kumwegera byaba ikibazo. Ni ugushyiraho aba bodyguard ahubwo. Aba bodyguard? Bamukumire. Noneho ntukanse. Umva bamukumiye kubita hano, ntabwo yamwegera. Ariko Cyusa ubundi yibonyemo iki we kugira ngo twese tumukunde? Ni mwiza. Ni mwiza se ubarusha abandi bahungu bose? None se wowe kuki wanze kumuva? Niba ari ibyo nyine si wamenya nyine tu. Ahubwo reka nkubwire, nimba hari ikintu cya mbere numva nyine nishimira, ni igihe nzaba ndi mu kirori ngewe na Cyusa turi twicaye mu ntuze muri tente, ababyeyi bateranye turi gukora ubukwe, kuko uwo munsi nzakoza isoni abantu abakobwa bose bangirira amashyari, nzakoza isoni abantu bose banyanga. Ibyo twese, ibyo nanjye nibyo ngushakaho, nibyo ntegereje. Ariko uriya muhungu nyine, Imana yanjye, Imana igufashe naguhitamo rwose, umutima uzajya hamwe pe. Dore neje nanjye bundi. Ndahangayitse. Ega, ikindi kintu, kubera iki iyo bariya abakobwa bari kunteraniraho utageze ngo wowe unyize, ngo nawe uze tufatanye turwanye tubakubite tubamenagure? Ariko rero uzi ko bamwe barimo ari ibisore, reba nka cya koci uko kingana. Twafata n'amabuye, tugafata n'amabuye, ariko nta mbaraga nifite, nditinyira, mbabarira. Niwe nabonye utanshyigikira, ubundi uvuga ngo ndagushyigikiye ndi ku ruhande rwawe, ariko mu gihe cyo bari kumburanya bari kugira ibiki uravuga njye ndwana. Wese njye ko ndwana, wagiye urwana, kurwana bigutwaye iki? Nzabikora nareba. Mbabara tuzafate umunsi umwe kariri bageze amakantuza tubatege. Hari igihe mama aba yabatumye bose ngo bajye nko ku isoko dushake ibirara, tubatege tubakubite, hanyuma kavunike nk'amaguru, wenda kama amahoro muri iyi minsi nkaba nuje nkize. Mfite ubwoba se. Uzabikora nkubaye iki we kuri kuruka? Ubu ntutwite. Sinzi ibintu biri kunukira. Ibi ni ibimenyetso by'umuntu utwite. Isi uratwite. Cumi wisize ibiki? Aho uyu uratwite, mbwira umuntu waguteye inda ahubwo. Wambwiye ninde waguteye inda? Mana, ntabwo nwite. Uratwite. Ntabwo nwite, ariko nawe Ibi ni ibimenyetso by'umuntu utwite, ariko ntabwo umuntu wese ubibona. Uruka aba atwite. Waryamanye nande? Waryamanye nande? Niba ndi inshuti yawe, mbwiza ukuri, waryamanye nande? Njyewe mperuka umuntu n'umwe naryamanye nawe kandi Ngo? ntabikoze rimwe. Wabikoze Ese rimwe? naba nwite gute nakoze Nande? rimwe? Nande? Nyine nabikoze nka cyose. Mbibaze noneho, uheruka se imihango byari basi ngo mbimenye? Imihango nyine nirengejeho ukwezi, ariko bijya bibaho nyine. Tayari wimbwira ngo bijya biba. Ibi ni ibimenyetso, uratwite, warasamye, warasamye. Chérie, ndabizi ko ari inzoka. Kare Akadakanye umaze kano ukwezi karabyimba. utajya mu mihango, waryamanye na cyose, ubwo urumva inda itaragezemo? Ese ni gute inda yajyamo nararyamanye nawe rimwe ryonyine? Njyewe ndahangaha ndabyemeje. Umva nkubwire, iwanyu noneho sinzi ururimi wababwira. Ubu uzamwengeka imbere gute? Nawe wintera ubwoba. Wimbwira ngo ngutere ubwoba gute se? Ntuwo ntabwo bibona. Mani, ni inzoka, ngenda ndabizi ni inzoka, kuko hano haranabyimbye. Nkubwire. Mba numva hameze harimo utuntu tw'utuyoka turi kugenda Nkubwire mu kugira mubiri wanjye. Nkubwire kugira ngo ubeho utuje, umenye ko ari byo cyangwa atari byo. Uzajya muri farumasi ugure agatest de grossesse, urakazi? Ujye muri douche wiherere, ufate inkari, ubundi ugire uti upime, uhita ubibona ko utwite nyine. Hazamo utuntu tubiri ugahita ubimenya. Ese chérie, birashoboka ko umuntu yaryama n'umuntu rimwe rimwe Ese ryonyine? ibi ni ibimenyetso bya mbere biranga umuntu utwite. Si ndakubwira muri Umuntu ubu. utwite aba yararyamanye n'umuntu inshuro nyinshi, ari umugore n'umugabo. Komeza utete, sawa. Ugiye hano, ubwo iwanyu uzababwira ngo Uravugisha ukuri ko umuntu ashobora gukora imibonano rimwe ryonyine agahita atwita? Sasa se. Oya mama yanjye. Genda wipime, nibyo byonyine birakwereka ko utwite cyangwa ari inzoka ufite nk'uko ubivuga. Oya mama yanyica we, oya, ariko ntabwo nwite, n'inzoka, oya, ni inzoka. Ufite ubwoba, birakwereka. Umva, ngwino tugende. Wambabariye ko ukamfungurira mugana mukanamba mukanamba. Yagize umufasha koko, yagize umufasha mukanamba. Ndakumva. Ni wowe? Iyi. Wambabariye ukamfungurira koko. None se ninde muntu wakuzanye hano? Wambabariye. Wumva se, reka njye kukuzanira urufunguzo ngufungurire. None se Fabi, se mama nyifatiye ko yamerera nabi? Reka njye kukuzanira basi urufunguzo. Uvuye he wowe? Uvuye he? Uvuye he? Ngiye gukubura. Uvuye he? Uvuye he? Mana, ari ndi gukubura ahantu. Eh? Ndi gukubura. Wari uri gukubura? Hanyuma wari ugiye he kutaharangije? Kutaharangije wari ugiye he? Ngiye kuzana ikintu cyo kuyoreraho imyanda. Ngwiki? Ngiye kuzana ikintu cyo kuyoreraho imyanda. Ubonye iki hano? Ntacyo. Ubonye iki hano? Ntacyo ma. Okay, umva rero nkubwire. Aha wahabonye? Oya, ntabwo nabonye. Oye, wahabonye? Okay, Nahabonye. nakujyane ukabone. Nahabonye ma. Umva rero nkubwire. Umva nkubwire. Niwibeshye ukavuga yuko Fabiola ari mu hano. Ntabwo namubonye. Kuko ndakumvise uri kuvuga ngo ugiye kuzana urufunguzo. Uraruzana hehe? Uramufungure niwe wamukingiranye? Oya. Uzi uko yahageze? Oya. Hanyuma? Ntabwo nzana. Eh? Ntabwo nzana. Kwa kundi wicarana na Kanyana hariya. Mukicara mukavuga utuntu. Nzumva ko wabimubwiye. Ndeba. Uyu munwa wawe. Nzashyira mu rutoto ngifunga gutya. Mfunge. Wabyumvise? Ikindi cya kabiri. Iso. Azabaza ngo Fabiola ari hehe? Uvuge ngo Fabiola ari hano. Aya mabere yawe nzayaca. Ntabyo nzavuga. Ntabwo uzagira ute? Ntabyo nzavuga ma. Ubundi wari ugezemo hariya gute? Nari ngiye gukubura. Niwe usanzwe uhakubura? Ni wowe usanzwe uhakubura? Nabonaga hasa nabi mama. Ngo fata umweyo, akira. Urahita ugenda, buretse urahita ugenda hariya ukore hariya hirya. Nta cyabaye? Hari icyo wabonye? Nta cyabaye, ntacyo wabonye? Yego mama. Twongeye kubishimira cyane, ni ukuri Imana ibahe umugisha. Rero nk'uko mwakomeje kubitubwira cyangwa mwakomeje kubitwandikira muvuga muti ese twababona he? Twabona he Fabiola, twabona he Isimbi, Cyusa, mama Cyusa, papa Cyusa, abandi twese, Kanyana, Isimbi, Ribagiza, mwese cyangwa ba Yvette, twabona he? Rero twapanze umunsi w'itariki 7 z'ukwa 12, tuzajya muri parike y'Akagera. Ubishaka uwo ari we wese, abantu bakiyandikisha, tukababwira n'ibindi n'uko urugendo ruzaba ruteguye kugira ngo bazabone uko tujyana nabo. Hanyuma uwo ari we wese ubyifuza, nta limite tuzashyiraho, uwo ari we wese ubyifuza azaze tujyane muri urwo rugendo. Ni urugendo shuri, ni urugendo rwo gutembera, ni urugendo rwo kwishimisha, ni urugendo rwo kugira ngo tubone n'abafana bacu, abadukunda yewe n'abatwanga. Hari ukuntu wandika ngo yewe ntabwo ariko uba umukunda kuko aba yakoze ibintu bikomeye cyane. Turagira ngo rero icyo gihe tuzahura twishime, tunezerwe. Ni ukuri turabakangurira kugira ngo icyo gihe hari n'ahandi turi gutegura, na za Gisenyi na za Ruhengeri, nahe ni Butare, nahe aho ngaho hose tuzagena umunsi tuzagenda tuyaga ko turashaka kuzakora tuzenguruka mu Rwanda hose, turi kureba abakunzi bacu, tubonana nabo, twifotozanya nabo. Abashaka kubaha amakado bagiye babyandika ngo turashaka kubaha amakado, muzayazana kuri uwo munsi cyangwa n'ikindi gihe. Hanyuma turabishimiye kandi turabakunda, si muwakundara turabakunda cyane. Kandi twagira ngo tubasobanurire n'ubundi yuko ngira ngo bababwiye byose amatariki tuzagenderaho, iyo road show igihe izabera ni kuri 7 z'ukwa 12. Ikindi kampani yabizobereyemo izadutwara yitwa Iwabeza Safaris. So turabashyigikiye kandi namwe turabashimiye ko mudushyigikiye, twiteguye kubana namwe kuri icyo gihe. Murakoze. Bye bye. Urugendo rw'urukundo rukomeye.